Kwitegura ubugingo buhoraho n'umushinga urutindi yose kandi kuhomba n'ukubura byose kuba amaso niko kwitegura. Kwitegura ubugingo buhoraho n'umushinga urutindi yose kandi kuhomba n'ukubura byose kuba amaso niko kwitegura. Maramaza uhinduke nshuti tekereza uko ugomba kugenda ikibica we nawe unuza gikora gira umwete utazatungurwa. Yesu wacu ntabwo yadutereranye yavuze ko azabana natwe iteka uganiwe muherekeze utayobya. Yesu wacu ni uturengera. Yesu wacu ntabwo yadutereranye yavuze ko azabana natwe iteka uganiwe muherekeze utayobya. Yesu wacu ni uturengera. Mwese abaduteze amatwi tubaramukije mu zina rya Yesu w'iteka bahire. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo kwiga ijambo ry'Imana. Uwo muri kumwe nawe ni Karangwa Obedi, njye tugiye gufataniriza hamwe kwigana ijambo ry'Imana muri uyu mwanya. Rero reka duce bugufi dusenge maze twigane ijambo ry'Imana. Ijambo Imana yaduteguriye tubyumve kandi buri muntu wese aho ari nawe yisabire kugira ngo ijambo tugiye kwigana rimugirire akamaro. Mureke duce bugufi dusenge maze dukomeze. Data wa twese udukunda uri mu ijuru, tugushimiye imbabazi zawe nyinshi n'uburinzi bwawe byarinze ubugingo bwacu muri iri joro. Kuri bamwe abandi bari mu gicamunsi cyangwa se ku manywa, tugushimiye ko twese waturinze ukabuduhaye amahirwe yo kwiga ijambo ryawe. Izina ryawe rihimbazwe. Tugiye rero kuryiga, uduha umwuka wawe kugira ngo dusobanurire kandi ijambo tugiye kwiga ribashe kutugirira akamaro. Nubuze impanda bidatinze tuzaragwe ubugingo buhoraho. Wirengagize ibyaha byacu, twereshe amaraso y'umwana wawe, ijambo ryawe imbaraga warihaye igirira ikimarira imitima yacu. Iryo rigenzura iby'imitima ibwira ikagambirira, iryo rishyira ahabona ibihijwe mu mutima ibyaha rikabigaragaza, iryo ryerekana inzira y'agakiza dushobora kunyuramo koko tugakizwa. Kwingirira kugira ngo duhe gucisha bugufi imitima yacu imbere y'ijambo ryawe, kugira ngo twemere inama zose utugira kandi duhe umwuka wawe wadushisha gushyira mu bikorwa ibyo twigisha, kugira ngo nubuze impanda mwami wacu tuzaboneke mu ngoma yawe. Abajya no hino bose bakeneye ubufasha ububahe ibidukwiriye, tutibutse gusaba bindi ni byinshi. Ni wowe uza amakeneya buri wese, ni wowe uza ubufasha waha buri wese bukamugirira akamaro, ni wowe uzi icyo wakora bigatera ababona ubugira neza bwawe maze bikabatera kugushima kandi bakongera kukwiyegurira bundi bushya. Uburyo bwose wakora maze tugakizwa ni wowe ubuzi. Kwingiye kugira ngo ubukoreshe maze wireherezeho imitima yacu ndetse n'iy'abandi, kugira ngo twongere kungwa nawe. Nubuze impanda tuzarurwa ubugingo buhoraho. Sibidukwiriye tugusabye bike hari byinshi byatuma uhabwa icyubahiro bikazaduhesha ubugingo twe n'abandi. Biduhere ubuntu tubyambaje mu izina rya Yesu. Amen.
reka dufatanirize hamwe kwigana ijambo ry'Imana muri aka kanya. Nshaka ko twigana ijambo rivuze ngo isanganyamatsiko twigana iravuze ngo ingaruka z'umwuka wera mu mvura y'itumba. Ingaruka cyangwa se inyungu z'umwuka wera mu mvura y'itumba. Niryo jambo nshaka ko twigana. Umwuka wera wagereranijwe n'imvura, kandi imvura igira akamaro mu buryo bubiri. Hari imvura y'umuhindo, hari imvura ibanziriza iy'itumba, hari imvura y'umuhindo, hakaba n'imvura y'itumba. Imvura ebyiri bitewe n'uko umutima umeze nk'umurima, ijambo ry'Imana rikaba rimeze nk'imbuto ibibwa muri uwo murima, kugira ngo rigire akamaro, cyangwa se muri uwo murima ugira umusaruro cyangwa se ugira akamaro, nuko hari bishobora kwera muri uwo murima, kandi nta bishobora kwera, nta myaka ijya yera imvura itaguye. Imana yagennye ko imvura igwa, kandi mu by'ukuri abo umwuka wera mu mvura y'itumba uzagirira akamaro n'ababanje kuba baragize barabonye ku mvura y'umuhindo. Ntabwo umuntu ashobora guhinduka umwuka wera atabigizemo uruhare. Ni ukuvuga ngo ijambo ry'Imana riba imbuto, ijambo ry'Imana riba umwuka, ijambo ry'Imana mbese rivugwa muri byinshi, risobanuye byinshi. Rero tugiye kwigana akamaro k'umwuka wera ariko mu mvura y'itumba. Ubwo nibyo nshaka ko twigana, kandi byarahanuwe ko abantu bazabona umwuka ari uko banamusabye. Ntacyo umuntu yakora, ntacyabaho, nta guhinduka kwabaho hatabayeho, kuko nta myaka, kuko nta mbuto ishobora kumera mu murima imvura itaguye, ni nako nta cyiza, nta mbuto y'umwuka ishobora kuboneka mu mutima w'umunyabyaha umwuka wera atabigizemo uruhare. Ariko uwo mwuka wera nawe aboneka mu buryo bubiri, hari umwuka uhindura, hari n'undi mwuka ukomeza umuntu, cyangwa se kuko imyaka, kuko imyaka imezwa n'imvura yaguye mu murima, ni nako n'imyaka yera hari indi mvura yaguye ikomeza imbuto. Hari igihe imvura ishobora kugwa imyaka kuko ikamera, ariko imvura itakongera kugwa mu gihe cy'itumba, nuko imyaka ikuma abantu bakarumbya kandi bari barahinze. Ibyo ngibyo Imana irabizi. Niyo mpamvu bitewe n'uko hari n'ibigeragezo bishobora kuzajya bibaho, kuzabaho, bigambiriye gukura umuntu mu byo kwizera, Imana yagennye umwuka mu mvura noneho y'itumba. Mvura y'itumba ni umwuka wera wasezeranywe, ariko uzakomereza umuntu mu byo yizeye. Yahura n'ibigeragezo akaba atabivamo, kuko ashikamye, ariko ashikamishijwe n'iyo mvura yitwa y'itumba. Ibyo rero nshaka ko twigana muri aka kanya. Turasoma ijambo ry'Imana mu gitabo turasoma ibyakozwe n'intumwa.
tutarajya mu byakozwe n'intumwa, reka tubanze dusome isomo riri mu gitabo cya Zaburi 60 68 kandebe ko ari umurongo wa 9 nshaka cyangwa se wa 10 hariho amagambo ahari numunane ku murongo wa cyenda mana wavubiye imvura y'ubuntu ab'umwandu wawe mana wavubiye imvura y'ubuntu ab'umwami wawe ab'umwandu wawe mana wavubiye imvura ab'umwandu wawe wawushubije mu intege ubwo warurushye wawushubije mu intege ubwo warurushye ya nisezerano ry'umwuka wera uzasubiza intege mu bugingo ku bantu barushye ku bantu bacogoye ku bantu baruhijwe cyangwa se y'urugendo rubaye rurerure hari igihe abantu bazabacogora abantu bakananirwa bari bagiye gusohora bitewe nuko bacitse intege ariko Imana yasezeranye gusubiza mo intege ab'umwandu wayo igihe bazaba barushye ariko n'umwandu wayo none se bagizwe umwandu wayo niki ikigira abantu umwandu w'Imana cyangwa se ubwoko bwayo nuko bahinduwe doreko mu gitabo ni Matayo Yesu yatumye abigishwa be cyangwa se intumwa ze ngo muje mu bihugu byose muhindure abantu bo mu mahanga yose abigishwa guhinduka umwigishwa ni misiyo yahawe intumwa za Yesu kugira ngo umuntu yemere ahinduke umwigishwa ntabwo abigishwa ba Yesu bagombaga kubikora binyuriye mu mbaraga zabo oya ahubwo bagombaga kujya kubwiriza ubutumwa baherekejwe n'umwuka wera kandi umwuka wera akabafasha guhindurira abenshi kwemera kuba abigishwa cyangwa se kuba abizera rero umwuka wera mu mvura y'umuhindo niwo niutera umuntu guhinduka umwigishwa akaba umwandu w'Imana ariko iyo igihe gitinze habaho gucogora kwabo bantu maze Imana yagennye indi mvura yitwa yitumba imvura yitumba yo gukomeza cyangwa se gusubiza mu intege abo bantu bacogoye reka isomo irindi somo riri mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ni 3 ku murongo waho ni 19 reka aya magambo nayo tuyasome 3 murongo wa 19 igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa hari aya magambo avuze ngo nuko mwihane muhindukire ibyaha byanyu bihanagurwe ngo iminsi yo guhemburwa ibone ukwiza ituruka ku mwami Imana aha ibyo byose reka twumve ibintu bibiri icyambere nuko mwihane muhindukire ntawe ushobora kwihana ntawe ushobora guhindukira umwuka wera tabigizemo uruhare ntawe ushobora kwihana ntawe ushobora guhindukira ngo aze mu byarimo umwuka wera tabigizemo uruhare ariko nanone abagize abemera iyi nama abemera kwihana abemera guhindukira bakava mu byo barimo yenda bamenyereye hari ibyo abantu babamo barabitorwe yenda n'amadini barabitorwe nabo babanye nabo
barabikuye no kwihererekanya murage ryabo ariko bikaba binengetse cyangwa bigayitse maso y'Imana. Imana ishaka ko umuntu yihana akava muri ibyo agahindukira imigambi igahinduka ibitekerezo bye bigahinduka akerekera mbese agahindura umushinga niba umushinga we kwari gukorera isi noneho agahindura umushinga we ukaba kwiyegurira no gukorera Imana. Icyo gihe umuntu abahindukiye. Noneho aravuze ngo nimwihane muhindukire. Ibyaha byanyu bihanagurwe. Maze iminsi yo guhemburwa ibone ukwiza iturutse ku Mwami Imana. Abo umwuka wera mu mvura y'itumba uzagirira akamaro nabemeye kuzuza ibi bintu tubanje twasoma. Kwihana guhindukira maze ibyaha bigahanagurwa. Uko guhanagurwaho ibyaha kukaba guhaye guharuriye inzira imvura umwuka wera mu mvura y'itumba. Imvura y'itumba ikabona ukwiza kuko haba hari ikindi kintu cyabanje cyakorwa. Ntabwo ubundi abazagirirwa nkuko turi gutanga urugero ku mvura zombi, birashoboka ko umuntu yahinga ariko ahinze ntatere ikaba intabire gusa ikameramo ibyatsi ntacyo imvura y'itumba yamumarira. Ahubwo abahinze barangiza bagatera maze imyaka ikamera, nuko izuba naryo rikaza rikaka bakabona imyaka yabo igiye kumishwa n'izuba, abo nibo bakenera imvura. Ubwo ibi bimenywa n'ababa mu mayaga akenshi iyo imvura yaguye abenshi barahinga bagatera vuba vuba kugira ngo iyo mvura nibura isange imbuto yamaze kugera mu butaka. Iyi myaka rero yamaze kuzamuka hari igihe izuba nanone ricana rikaka maze bakabona mu by'ukuri amasengesho yaba menshi. Yewe reka namvuge nti n'abapagani nabo bahinze bajya basenga bati wa Mana ye watwibutse maze imvura ikagwa ukagusha imvura nuko imyaka yacu ikera ntituruhire ubusa. Uko niko binameze nta uta umukristo wabashije guhinduka cyangwa se waraye umukristo akabona habayeho gucika intege haba mu itorero cyangwa no muri we ubwe, niwe ukenera umwuka wera mu mvura y'itumba wo kumuhembura kugira ngo akomeze ashikame kandi ahagarare neza mu byizerwa. Iryo sezerano rero rirahari, ryarasezeranywe. Imana twasomye ijambo rivuze ngo wavubiye imvura aba umwandu wawe, icyo ni kimwe. Wabashubijemo intege ubwo wari urushye. Ubwo izo ni imvura zombi, hari yavubiye imvura aba umwandu wayo, ubwo ni uguhinduka abantu bakaba b'Imana. Ariko ab'Imana hari igihe kijya kigera bagacogora, bacogojwe n'urugendo rubaye rurerure, bacogojwe n'ibigeragezo bibaye byinshi, bacogojwe no kuramba kw'igihe. Igihe gitinze hari igihe abantu bajya bacogora bagasubira inyuma, nuko noneho ababibona abazi ko basubiye inyuma nibo bajya basaba Imana ngo yongere ibahembure, nuko bagakenera imvura mu gihe cy'itumba. Ijambo ry'Imana muri Ezekiyeli icyaho ni icya cumi umurongo waho ni uwa mbere. Ntabwo ari Ezekiyeli ahubwo ni Zekariya. Zekariya icyaho ni icya cumi, reka tuhasome aya magambo, ni ku murongo waho
n'uwa mbere haranditse ngo nimusabe Uwiteka imvura mu gihe cy'itumba. Muyisabe Uwiteka urema imirabyo, nawe azabavubira imvura y'umurindi. Imvura y'umurindi, umuntu wese azamumereza ubwatsi mu rwuri rwe. Umuntu wese azamumereza ubwatsi mu rwuri rwe. Mutima we azameramo ubwatsi. Ubwo kandi tuza akamaro k'ubwatsi, ubwatsi butunga amatungo. Ubwatsi ubwatsi butera amatungo kurisha akabyibuha akamererwa neza. Ni nako binameze iyo umuntu ari umukristo, nawe hari imbuto ashobora kwera, nuko zigatunga rubanda. Zigatunga rubanda kandi iyo bitera uwo murima igikundiro. Ubwatsi umurima uri bw'ubwatsi utera imbabazi. Bijya bimenywa n'abadafite inzuri, ariko abafite amatungo bajya bemera bakanakodesha kugira ngo bakunde bakenura amatungo yabo. None se wakodesha atari heza? Ntibishoboka. Ahubwo hari ubwatsi butoshye bwiza, aho ngaho niho wemera no gushora amafaranga ukaba wanahendwa, ari kugira ngo wite ku matungo yawe. Rero mu mutima ni ukuvuga ngo buri muri uwo mutima wasabye ko imvura y'umurindi cyangwa se imvura yitumbigwamo. Ijambo riravuze ngo buri wese azamumereza ubwatsi mu rwuri rwe. Ubwo ni umutima we azamera mu bwatsi. Nuko mbese muri uwo umuntu wese umwuka wera azaba yagezeho azabera abandi ingirakamaro, azakundwa, azishimirwa, azaba ari ingirakamaro. Rero umwuka wera arakenewe, ariko ijambo ry'Imana riravuze ngo nimusabe Uwiteka. Nimusabe Uwiteka. Katurebe hari amagambo nsoma mu gitabo kiri aha, kandebe ko mbasha kuyabona mu migani ya Kristo, kandebe ko mbasha kubona ayo magambo. Tubwira akamaro k'umwuka wera. Kandebe ko mbasha kubona ayo magambo nshaka mu gitabo cy'umurimo cy'imigani ya Kristo. Migani ya Kristo ego ndayabonye magana ane na karindwi aranditse ngo without the spirit of God, a knowledge of his word is of no avail. Aravuze ngo ari nta mwuka wera, ubumenyi bw'ijambo ry'Imana ni imfabusa, ntacyo bimaze. The theory of truth, kumenya ukuri,
Unaccompanied by the Holy Spirit cannot quicken the soul or sanctify the heart. Baravuze ngo kumenya ukuri ariko bidaherekejwe n'umwuka wera umutima ntubasha guhinduka kandi ngo wezwe. One may be familiar with the commander and the promises of the Bible, but unless the Spirit of God sets the truth home, the character will not be transformed. Baravuze ngo umwe ashobora kwiyunga cyangwa se kuba maybe family bamwe bashobora baravuze ngo umwe ashobora kumenya amasezerano mbese kugira amasezerano amategeko ndetse n'amasezerano bya Bibiliya mbese nawe akaba afite uruhare umuntu ashobora kugira uruhare mu mategeko y'Imana ndetse n'amasezerano ya Bibiliya nawe akumva ko ari ibye ariko umwuka wera adashize ukuri muri uwo mutima imico ntishobora guhinduka igishobora gutuma umuntu ahinduka ni umwuka wera umuntu yagira amasezerano menshi ya Bibiliya kuko yanditswe harimo amasezerano menshi muri Bibiliya n'amategeko y'Imana amategeko y'Imana n'amasezerano ibyo nawe ukabigiramo uruhare ariko ngo nimba umwuka w'Imana adashize ukuri mu mitima imico ntabwo ntibasha guhinduka niyo mpamvu umwuka wera akeneye mu mvura y'itumba mu mvura y'umuhindo ndetse no mu mvura y'itumba ibyo umwuka wera akeneye mu mpande zombi mu mvura mu mvura y'itu y'umuhindo ndetse n'imvura y'itumba kuko izo ni imvura ebyiri ziyo zikenerwa mu buzima abantu benshi barabizi ubwo bimenye cyakora n'abahinzi nk'abana bibera mu mujyi wo ntabwo bazi akamaro k'imvura ngo babimenye neza nk'ababa mu misozi bahinga abo bahinga niyo bakenera imvura ariko n'abakuru bazi ko babijya ibyahinzwe iyi imvura yabuze baba bamenya ngo buriya tuzahaha biduhenze iyi imvura yabuze ariko inabuze burundu abantu bapfa ariko nuko nibwire ko iki kiri kumvikana baravuze ngo umuntu ashobora kugira uruhare mu masezerano ya Bibiliya ndetse n'amategeko y'Imana yo muri Bibiliya ariko umwuka wera adashize ukuri mu mitima imico ntibasha guhinduka Without the enlightenment of the spirit, many will not be able to distinguish truth from error. Baravuze ngo, and they will fall under the masterful temptations of Satan. Baravuze ngo haranditse ngo nta kumurikirwa n'umwuka wera umuntu ntashobora gutandukanya ukuri n'ibinyoma cyangwa se n'amafuti kandi azagwa mu bishuko bitireshya cyangwa se bidahusha bya Satani umuntu azagwa byanze bikunze umuntu azagwa mu bishuko bya Satani
kandi ntabwo azashobora gutandukanya ukuri n'ibinyoma atamurikiwe n'umwuka wera. Ngiki cy'umwuka wera maze buriya kugira ngo tusobanukirwe n'ukuri, tukwizere, tumenye ibinyoma, tubihunge, igishobora kutumurikira tukabimenya n'umwuka wera. Aramutse abuze ntacyo twamenya. Ahubwo haravuze ngo umuntu byanze bikunze yagwa mu bishuko bya Satani, yagwa mu bishuko bya Satani. Rero umwuka wera yarasezeranywe. Hari amagambo ikandebe ko mbasha kuyabona ari mu gitabo cy'inama igirwa itorero, ni ya mbere. Hari amagambo arimo atubwira ko umwuka wera nasukwa ngo umunyantege nke ngo azamera nka Dawidi, naho inzu ya Dawidi ngo izamera nka marayika w'Uwiteka. Ibyo reka ndebe ko ayo magambo mbasha kuyabona, maze tugire icyo tubivugaho, kuko bigarukiyeho gusa hari igihe abantu baba batumvise ibivuzwe. Kandebe ko mbasha kuyabona, maze turagerageza kuvuga kuri Dawidi, kuko iryo jambo riravuze ngo yego ndayabonye, Imana ishimwe kuko atanyihishe. Muri iki gitabo cy'inama igirwa itorero niki kibonetse vuba, ubwo niyo nama igirwa itorero yuzuye, nicyo gitabo cy'inama zigirwa itorero cyuzuye, ubwo kirimo ibyigisho byinshi. Abandi bagifite mu Gifaransa, abandi ni mu Cyongereza, nicyo cyuzuye. Ubwo ni iki ngiki cyahinduwe, ntabwo ari cya kindi gisanzwe cya mbere. Haranditse ngo amaherezo yo gusukwa k'umwuka ku munsi wa Pentekoti yabaye ayahe? Inkuru nziza y'umukiza wazutse yajyanywe ku iherezo ry'isi yarituwe. Imitima y'intumwa yasenderejwe n'ineza nyinshi cyane, yimbitse cyane kandi cengera mu mutima cyane, bituma irahatira kujya aho isi iherera. Bahamya bati sinkiratana ikindi keretse umusaraba w'umwami wacu Yesu Kristo. Igihe bamamazaga ukuri nk'uko kuri muri Kristo, imitima yakiriye imbaraga y'ubutumwa. Igihe bamamazaga ukuri nk'uko kuri muri Kristo, imitima yakiriye imbaraga y'ubutumwa. Itorero ryabonye umukumbi w'abihana baturutse impande zose. Abari barasubiye inyuma bongeye kwihana. Abari barasubiye inyuma bongeye kwihana. Ibi byari bikozwe n'umwuka wera. Hepfo ngo abanyabyaha bafatanije n'abakristo gushaka imarigarita y'igiciro cyinshi. Abanyabyaha bafatanije n'abakristo gushaka imarigarita y'igiciro cyinshi. Ngiki cyakozwe n'umwuka wera muri icyo gihe cy'intumwa. Abari abanzi bikabije b'ubutumwa bahindutse ababurwanirira. Mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa iki cyawo ni icya mbere, murongo wawo n'uwa munane, hari amagambo avuga ngo
muzahabwa imbaraga umwuka wera namanukira, muzabagaho gumpamya i Yerusalemu, i Yudaya, i Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Ni ahantu hane. Aha mbere muzabagaho gumpamya i Yerusalemu, i Yudaya, i Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Ubu ni ahantu hane bagombaga kubera Yesu umuhamya, ariko binyuze mu guhabwa imbaraga n'umwuka wera. Natwe dusabwa guhamya Imana aho hantu hane. Aha mbere naho dutuye, aha kabiri ni mu baturanyi, gatatu ni mu itorero tubamo, kane ni mu bihugu bya kure, ubwo ni hirya ni kure iwacu. Natwe dusabwa guhamya Yesu, ariko tumuhamiriza aho hantu. Noneho ariko bizakorwa n'iki? Ni imbaraga y'umwuka wera. Mu by'ukuri abigishwa ba Yesu bari barahinduwe abigishwa koko n'umwuka, ariko hari undi mwuka bagombaga guhabwa, wagombaga kuba bashobora gutera guhamya, bagahamya uwo bahakanye bari kumwe nawe, bamukunze, bamwishimiye. Bagombaga guhabwa imbaraga isumbiye bafite, maze bakabasha kumuhamya. Kandi koko barayihawe, ku buryo ntago batinye gupfa, ahubwo bemeye guhara amagara yabo bitewe n'uko imbaraga y'umwuka wera yakoreraga muri bo. Iyo mbaraga natwe twarayisezeraniwe. Hari amagambo ari mu gitabo cy'umurimo wa Gikristo ngo nta rubibi rw'iryo sezerano. Ntabwo ari isezerano ry'igihe runaka ngo abandi rye kuba ari ry'igihe cyabo. Reka dusome aha hepfo mwumve, haranditse ngo ehe, abari barasubiye inyuma bongeye kwihana, abanyabyaha bafatanije n'abakristo gushaka imarigarita y'igiciro cyinshi. Imarigarita y'igiciro cyinshi ni ukuri kubyanditswe byera, kujya kubonwa n'abacukumbura. Ubwo iyo marigarita y'igiciro cyinshi ni ubutumwa bukiza, ubutumwa bwiza bukiza. Niyo marigarita y'igiciro cyinshi, ariko ikabihirwa abantu benshi, ariko bongeye gusubizwa mu inyota yo gucukumbura ibyanditswe, maze barasoma bakuramo inyungu nyinshi kubwo gusoma ibyanditswe byera. Rero epfo harakomeje ngo ehe, abanyabyaha bafatanyije n'abakristo bashaka imarika abanyabyaha bafatanyije n'abakristo gushaka imarigarita y'igiciro cyinshi. Abari abanzi bakabije ubutumwa bahindutse ababurwanirira. Abari abanzi bikabije b'ubutumwa bahindutse ababurwanirira. Hasohoye ubuhanuzi ngo umunyantege nke azaba nka Dawidi, kandi inzu ya Dawidi izaba kamarayika w'Uwiteka. Umukristo wese yabonye muri mwene se urukundo n'ineza byo mu ijuru. Umugambi wari umwe, ingingo imwe yo kunesha yamize izindi zose. Icyo abizera bifuzaga gusa kwari ukugaragaza ishusho y'ingeso za Kristo no gukorera kugarura ubwami bwe. Ehe, nashatse ko twumva ahantu havuze ngo ubuhanuzi bwasohoye icyo gihe, ariko nguko twababwiye nkuko nabivuze, ntabwo iri sezerano ntabwo ari ry'igihe
cyabashize cyabige ntabwo ari igihe cyashize gusa ahubwo rizanasohora kuko nta rubibi niko byanditse umwuka wera warasezeranywe kandi nta rubibi ahubwo kuko abigishwa cyangwa se intumwa za Yesu zahawe umwuka wera bakaba bagahabwa imbaraga yo guhamya iryo sezerano natwe ni ryacu kuko ntabwo ari rya bicyo gihe gusa ahubwo iryo sezerano ni ry'ibihe byose kandi n'ubu ngubu Imana ishaka kuzuriza abantu bayo iryo sezerano rero hari icyo nshaka ko twumva aha aravuze ngo umunyantege nke azaba nka Dawidi kandi inzu ya Dawidi izaba nka marayika w'Uwiteka. Aya magambo aboneka muri Zekariya icyicyaho ni cya 12 ku murongo wa 8. Mwarimu ijya avuze ijambo rivuze ngo umunyantege nke azamera nka Dawidi naho inzu ya Dawidi izaba nka marayika w'Uwiteka. Mbese ibi bivuze iki? Ugarukiye hafi uhini yaguze utize amateka ya Dawidi ntabwo wamenya ntiwanasobanukirwa ikivuzwe. Navuga nti icyamba buri wese icyamba iri sezerano rikuzurizwa umuntu baravuze ngo umunyantege nke uriho. Twebwe turi abanyantege nke ariko turamutse tubaye nka Dawidi umunyantege nke yabaye nka Dawidi insinzi yaboneka byanze bikunze. Kubera iki? Dawidi uvuzwa aha yari intwari mu bintu bigera muri bine. Nshaka ko twumva Dawidi yari intwari, turavuga ibintu bine byaranze ubutwari bwe. Icya mbere, Dawidi yari intwari mu kwizera. None umunyantege nke azamera nka Dawidi, Dawidi yari intwari mu kwizera. Kabiri, Dawidi yari intwari mu kwemera icyaha cyangwa se kwiyumvisha icyaha, kwiyumvisha akemera icyaha. Ubwo butwari Dawidi yari abufite ni ko umunyantege nke nawe azamera, kuko ijambo rivuze ngo umunyantege nke azamera nka Dawidi. Naho umeze nka Dawidi ngo naho inzu ya Dawidi yongeye ngo izamera nka marayika w'Uwiteka. Mbega noneho icya gatatu, Dawidi yari intwari mu kuzirikana ineza yagiriwe. Turavuga ubutwari bwa Dawidi. Dawidi yari intwari mu kuzirikana ineza yagiriwe. Icya kane, Dawidi yari intwari mu kubabarira abanzi be. Ubaye umunyantege nke ukamera nka Dawidi ukaba intwari muri ibi, nibwire ko nawe wabona insinzi. Ariko ibi bizakorwa ari uko Umwuka Wera yamaze kubona umwanya mu mitima. Kugira ngo nihute, Dawidi yari intwari mu kwizera wabisanga mu gitabo cya Samweli, ni urwa mbere rwa Samweli igice cyawo ni cya 17 umurongo wa 34. Reka tujye dusoma isomo yenda rimwe urwa mbere rwa Samweli igice cya 17 umurongo wa 34, tugiye kureba ubutwari bwa Dawidi mu kwizera. Umurongo wa 34 haranditse ngo Dawidi asubiza Sawuli ati umugaragu wawe naragiraga intama za data, iyo zaterwaga n'intare cyangwa idubu
zigakura umwana w'intama mu mukumbi, narahubukaga nkayikubita nkayiyambura mu kanwa kayo, kayiyambura mu kanwa kayo, yamvumbukana nkayicamo nkayicakira akanwa, nkayivutagura nkayica. Nuko ubwo umugaragu wawe yishe intare n'idubu, uwo mufilisitiya utakebwe azapfa nk'imwe yo muri zo, kuko yasuzuguye ingabo z'Imana ihoraho. Uwo mufilisiti utakebwe azapfa nk'imwe yo muri zo. Ibi bya ubu butwari no kuvuga gutya byari bitewe n'icyizere afitiye Imana, kuko yasuzuguye ingabo z'Uwiteka nyiringabo, ingabo z'Uwiteka kuko yazisuzuguye, nawe azapfa nk'imwe yo muri zo. Kandi nuko byagenze iri sezerano. Nyamara kandi Dawidi yarabikubwiye udafite kwizera, wananiwe, yarazi ko uyu ni Goliyati yari yarananiye Sawuli, nuko ariheba. Ariko Dawidi aravuga ngo ubwo uriya mufilisitiya utakebwe kuko yasuzuguye ingabo z'Imana, nawe azapfa nk'imwe yo muri zo. Byari bitewe no kwizera afitiye Imana. Yarambwiye ati unteranye icumu n'agacumu, ariko ngiye ngutera mu izina ry'Uwiteka Imana nyiringabo wasuzuguye. Azana umuhumetso aramutera, winjira mu gaha umena gahanga, winjira imbere, yikubita hasi, aragenda aca igihanga, arangije arakijyana ajya kucyerekana. Byari bitewe no kwizera yari afite. Dawidi yari intwari mu kwizera. Umunyantege nke rero azamera nka Dawidi, ubwo nawe uzaba intwari mu kwizera nk'uko Dawidi yizeye. Niko nawe niko umunyantege ngo azamera, naho umunyembaraga we murukumbira ko azamera ukundi. Birumvikana, ariko ibi bizakorwa n'umwuka wera. Dawidi nanone yari intwari Dawidi yari intwari mu kwihana cyangwa se kwemera icyaha, mu kwemera icyaha. Ibyo murabisanga mu gitabo mu rwambere rwa Samweli, ibyo cyaho mu rwa kabiri rwa Samweli 24 mu ngwa 10, mu rwa kabiri rwa Samweli 12 uhereye ku murongo wa mbere, ubwo witwa Natani yamusangaga akamwereka icyaha yakoze. Dawidi ntabwo yigeze atera amahane, ahubwo yahereye ko aremera. Nuko undi aramubwira ngo Imana yarangije kukubabarira. Mbega Dawidi yari intwari mu kwemera icyaha cyangwa se kwiyumvisha icyaha. Hariyaho muri 24 imirongo ya 10, Dawidi yakoze icyaha cyo kubara Abisirayeli kandi Imana yaramubujije. Nuko abibwiwe uwo mwanya ahita ahera ko yiyumvisha icyaha. Nuko Imana namuhitishije n'igihano imuhana, guhigwa n'abanzi, indwara y'icyorezo cyangwa se inzara. Dawidi aravuga ngo nigwire mu maboko y'Imana. Ubwo yatumye ahabwa ingabo nyinshi, ariko ntabwo bapfiriye gushira, hapfuye ingabo nyinshi bitewe n'uko yari yabaze. Ariko Imana niyo yahisemo urumukwiye. Yaravuze ati nigwire mu maboko y'Imana ihoraho. Ariko yiyumvisaga icyaha, yari afite ubutwari mu kwiyumvisha icyaha, ntabwo yagiraga amanani. Mu by'ukuri hari abantu benshi agakora icyaha n'umutima nama ukabimwemeza, ariko yabona nta gihamya nyacyo, yarangiza akajya impaka
ahubwo ugasanga n'uri kumwereka icyaha ari usa naho ahindutse umunyamazimwe, kuvuga ngo ko numvise bakuvuga hwibi mbese byaba bimeze gute, atariko namwe mwumviye amazimwe. Ushobora no kumusanga ari umwizerwa w'umuyobozi ugasanga ahubwo niwe uhindutse wo kwihana imbere ye da, kandi mu by'ukuri yaragikoze. Yaragikoze bitewe n'uko utamufashe. Ariko Dawidi we yumvishaga icyaha, ntabwo yagiraga manani ngo ye kwemera ibyaha bye. Oya, yarazi ko Imana iri kumureba nuko. Kandi wabaga musanze akamwereka icyaha, niyo no kumuha ibihano, ntabwo we yagaga ibihano. Niyo mpamvu muri Zaburi handitse ngo umukiranutsi ankubite birabakungirira neza. Umukiranutsi ankubite birabakungirira neza. Nuko yarazi ko hari n'igihe umuntu umwe yigeze ahagarara maze aramutuka aramutuka, avuga turiya nimumureke, ni njyewe watanze urwaho rwo gutukwa, niwe kugira icyo bimutwara. Witwa Shemayi ahagarara hariya aramukwena aramutuka. Nuko abagaragu ba Dawidi bati nuburenganzira ngende mwice, ndati mureke yitukire, ni njyewe watanze urwaho uriya we nakire. Mbega Dawidi yari intwari mu kwiyumvisha icyaha. Umunyantege nke rero azaba nka Dawidi. Aho reka yenda aho mpave, ahubwo njye ku kindi. Dawidi yari intwari mu kuzirikana ineza yagiriwe. Reka njye mbarangira wenda amasomo, muzabisome urwa kabiri rwa Samweli igice cya cyenda umurongo wa mbere kugeza umunane, ndetse n'urwa mbere rw'ibyo ku ngoma 19 guhera ku murongo wa mbere ukageza nko ku murongo wa kane. Hari aho mwasoma mukumva ineza Dawidi yazirikanaga, abadaga bamugiriye neza yazirikanaga ineza yabo, yarangiza akitura abana cyangwa abuzukuru bitewe n'uko se yaba yaramugiriye neza. Ntabwo yagaheragamo Dawidi, ahubwo yazirikanye neza yagiriwe, akitura umuntu, akitura umwana cyangwa se akitura umwuzukuru igihe cyose yabaga yaragiriwe neza na se. Ubwo uko ni ukuzirikana ineza yagiriwe. Hari umwe witwaga Mifibosheti, niwe muzasoma ahangaha muri kino gitabo, n'urwa kabiri rwa Samweli 9. Reka nze ndebe izina ry'uwo muntu, kandi n'usoma uwo muntu urasanga yari umuntu udasobanutse, yari umuntu ugaragara ko adasobanutse, ko wanyura ugasuzugura. Ariko Dawidi we ntiyabibonye gutyo, yazirikanye neza yagiriwe na se, maze arangije agambirira kumugirira neza. Bukeye Dawidi arabaza ati, mbese hari uwasigaye wo mu muryango wa Sawuli ngo mugirire neza ku bwa Yonatani? Aha, mugirire neza ku bwa Yonatani. Dawidi na Yonatani bari inshuti cyane. Noneho hari uwasigaye we mu muryango wa Sawuli ngo mugirire neza ku bwa Yonatani? Kandi mu nzu ya Sawuli hari umugaragu we witwaga Siba baramuhamagara ngo yitabe Dawidi. Umwami aramubaza ati, mbese niwowe Siba? Nawe ati, nije umugaragu wawe. Umwami aramubaza ati, harya ntawe ukiriwe we mu nzu ya Sawuli ngo mugirire imbabazi, mugirire imbabazi z'Imana? Siba asubiza umwami ati, haracyariho umwana
wa Yonatani umugaye ibirenge. Wa Yonatani ariko ngo yaramugaye ibirenge. Bese ni kajorite. Cyangwa se yari afite ubumuga ngo yamugaye ibirenge. Ariko uwo nguwo Dawidi yamugiriye neza. Ariko hari igihe wamubona ukabona nta gaciro afite, ari nakamuga ntacyo azakumarira, warangiza ukamureka. Ariko ntabwo ari uko Dawidi yabikoze, ahubwo we yagiriye neza uwo nguwo wari umugaye. Kwari ukuzirikana ineza yagiriwe na Yonatani. Rero yazirikanaga, yari intwari mu kuzirikana ineza yagiriwe. Aho nihutira gusoza, ni buryo yahizwe na na Sawuli. Aha mu Rwanda rwa Samweli igice cya 24 umurongo wa mbere kugeza 4 n'igice cya 26 uhereye ku murongo wa mbere, ariko mwasoma ku murongo wa 23 22 na 24 kugeza 24, maze mukumva uburyo Dawidi yagiye agirira neza uwabaga ari kumuhiga. Sawuli yahize Dawidi, birangije Dawidi nawe aragenda ajya kwihisha mu buvumo. Agiye kwihisha mu buvumo, Sawuli ajya muri ubwo buvumo, asa naho yari agiye kwiherera, ajya muri ubwo buvumo nko kwibohora. Arangije ahageze ntiyabimenya Dawidi yaramubona, maze acika inyita cy'umwambaro we, umwitero we. Arangije undi aragenda, Dawidi aramwe nyuma Dawidi aramwiyereka aramubwira ngo iki kinyita si cy'umwenda wawe, Imana yari yakumpaye, ariko ntabwo nahangara kwicisha inkota uwiteka yimikishije amavuta. Nyamara yari ari kumuhiga. Ntabwo ari ubwo gusa, ahubwo ibihe bibiri byose, yewe n'ibihe byinshi akomeza kumuhiga Dawidi. Sawuli akamugeraho, ariko Dawidi ntamwice, akamureka. Nuko kugeza ubwo yamwemeje, Sawuli yavuga ngo wandushije gukiranuka. Reka nsome ijambo riri aha mu gitabo Intekerezo imico n'ubumuntu. Intekerezo imico n'ubumuntu ku rupapuro ni icya kabiri, urupapuro rwa 174. Soma aya magambo maze nihutire kuyo sorezaho. 174. Hari ijambo rimwe rigufi rivuze ngo ningingi ivuze ngo ibintu bibiri bigize imico, ibintu bibiri bigize imico. Ariko bitewe n'uko nshaka kwihuta, ndasoma aya magambo avuze ngo umuntu w'umunyambaraga kuruta abandi bose ku isi niyagiriwe nabi mu buryo bukomeye, agashobora gutegeka uburakari bwe kandi akababarira abanzi be. Abantu nk'abo nibo ntwari nyakuri. Ndasubira muri aya magambo, umuntu w'umunyambaraga kuruta abandi bose ku isi, umuntu w'umunyambaraga kuruta abandi bose ku isi niyagiriwe nabi mu buryo bukomeye, agashobora gutegeka uburakari bwe kandi akababarira abanzi be. Abantu nk'abo nibo ntwari nyakuri. Reka duhinire aha ngaha. Rero intwari nizo zibasha gutwarana. Mu gitabo ni Matayo cy'icyaho n'icya 11:12, haranditse ngo ubwami bw'Imana buratwaranirwa kandi intwarane zibugishamo imbaraga.
ariko igishobora ushobora gutera umuntu ubutware ni ya mbaraga yasezeranywe y'umwuka wera mu gihe cy'imvura yitumba. Mvura yitumba dukeneye imbaraga yo kuduhembura, ariko abazakenera guhemburwa n'ababanje guhinduka bakaba bamaze kumva ko ari abanyantege nke. Twongere dusubire ku isomo twasomye rivuze ngo wavubiye imvura abe umwandu wawe, ni imvura ibahindura. Warashubijemo indege ubwo wari urushye. Reka Imana idufashe muri aya masaha, kandi dukenere imvura, izo mvura zombi. Ni imbaraga y'umwuka yari ihindura ikaduhagarika neza mu by'Imana, mu Bukristo dukeneye kugira. Tukongera tugakenera imbaraga yitwa imvura yitumba yo kudukomereza mu byo twizeye, ku buryo tutazajya tuvanwamo n'ibigeragezo twahura nabyo cyangwa se n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose. Imana idufashe kandi idushoboze kuyikenera, nuko umunyantege kazamere nka Dawidi, azaba intwari mu kwizera, azaba intwari mu kuzirikana ineza yagiriwe, azaba intwari mu kwihana cyangwa se kwemera ibyaha, kandi azaba ari intwari ndetse no mu kubabarira abanzi be. Imana idufashe kandi bidushoboze mu izina rya Yesu, amen. Ereka dusenge maze dutandukane, ubwo twongeye kubararikira amateraniro. Naya saa kumi n'imwe kugeza saa moya turaba dufite abigisha babiri mu masaha yo gutangira isabato. Reka dusenge nuko dutandukane. Turagushimye Data wa twese udukunda uri mu ijuru, tugushimiye imbabazi zawe nyinshi n'uburinzi bwawe wabanye natwe, waduhaye ijambo ryawe zina ryawe rihabwa icyubahiro. Kwingiye kugira ngo Mwami wacu uduhe umwuka wera wo kuduhindura, kandi nitugira intege nke wongere kuduha imbaraga wasezeranye y'umwuka wera mu mvura yitumba, kugira ngo dukomeze dushikame mu byo twizera, kugira ngo ubuze impanda tuzaragwe ubugingo buhoraho. Wasezeranye gutanga imbaraga ukayiha abagaragu bawe kugira ngo babashe kuguhamiriza aho bari no hirya y'aho bari, ndetse no kugera ku isi yose. Iryo sezerano uritwuzurize, kuko si ryari icyo gihe gusa, ahubwo natwe iryo sezerano ni ryacu. Kwigiye kugira ngo natwe Mwami wacu uduhe kugira amakene nyayo y'imitima ihindutse mishya, kandi uduhe gukenera gushikama neza no guhagarara mu byawe, kugira ngo tukubere abahamya mu isi n'ubuze impanda tuzaraga ubugingo buhoraho. Uyu munsi wose tubane kandi uturinde, uduhe kugira ubutwari bukenewe buzatuma dutwaranira kuzabona ubwami bwawe, kandi bidushoboze mu izina rya Yesu, amen. Niko kubabazwa n'iby'isi bishira, mbese ntuzi ko bifite iherezo, burya ijuru n'isi ubona bikomeye, bizambaho habe w'ibindi bishya Imana, nizahora w'iteka ryose. Niko kubabazwa n'iby'isi bishira, mbese ntuzi ko bifite iherezo, burya ijuru n'isi ubona bikomeye, bizavaho habe w'ibindi bishya Imana, nizahora w'iteka ryose. Dore byose bifite iherezo, wikwiri kubabazwa n'uwaguhemukiye, cyangwa ngo udamarazwe n'ibyo ufite muri iki gihe. Dore byose bifite iherezo, tumira Yesu gusa.
dore byose bifite rezo wikwiri kubabazwa n'uwaguhemukiye cyangwa ngo udamarazwe n'ibyo ufite muri iki gihe dore byose bifite rezo tumiha Yesu gusa wifatanya n'abisi kwihirimbanira igiye gushira dore byacu igihe ntibyongera guhabwa agaciro kabyo dore satani yayinyazwe kera bikomeza kumwiruka inyuma wifatanya n'abisi kwihirimbanira igiye gushira dore ibyacu igihe ntibyongera guhabwa agaciro kabyo dore satani yayinyazwe kera bikomeza kumwiruka inyuma Daniyeli yabwiye Belushaza kubwami bwe bwanyazwe na wa mugabira kimwe cya gatatu cyo kuri ubwo bwami bwe niko Satani ari kugabisi yanyazwe nyaboneka mugenzi reba kure Daniyeli yabwiye Belushaza kubwami bwe bwanyazwe na wa mugabira kimwe cya gatatu cyo kuri ubwo bwami bwe niko Satani ari kugabisi yanyazwe nyaboneka mugenzi reba kure Kumbisi inkuru nziza yuko igihugu cyamaze kugabwa Yesu amwambuye imfunguzo nta bwenegihugu yongeye kubona kandi nyir'icyo gihugu ni we Yesu n'ashaka y'umugabane Kumbisi inkuru nziza yuko igihugu cyamaze kugabwa Yesu amwambuye imfunguzo nta bwenegihugu yongeye kubona kandi nyir'icyo gihugu ni we Yesu n'ashaka y'umugabane ntabwo bagifite kuko nyir'icyo gihugu yakimpereye ubuntu nta kiguzi asaba keretse